Ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'2022 mu mudugudu wa Kibiraro mu kagari ka Rwoga mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango nibwo witwa Ingabire Faustin yakubiswe inyundo n'uwitwa Ndikubwayo Bosco. Ni nyuma yaho umugore wa Ingabire Faustin ahawe ikiraka cyo kubagara imyumbati Ndikubwayo Bosco mu mafaranga 3000 yagombaga kwishyurwa, yishyuwemo inote y'igihumbi. Ibihumbi 2000 byasigaye nibyo byabaye intandaro yo gukubitwa inyundo. Nkuko bitangazwa n'umugore wa Ingabire Faustin, umugabo we yahuye na Ndikubwayo Bosco amusaba ko bajyana iwe ngo amwishyure amafaranga yasigaye. Ubwo yageraga iwe ngo ibyari kwishyurwa byahindutse gukubitwa inyundo. Yaradusigayemo ibihumbi 2000. Amaze kudusigaramo ibihumbi 2000 ubwo nyine ibyo byabaye ku itariki 9 z'ukwezi kwa gatanu. Ubwo ngubwo nibwo umugabo yamwishyuje atari ko twagukoreye umugore n'abana tukajyana mu kiraka cyawe. Ni impamvu yihe yatumye utatwishyura. Yaramujyanye, amaze kumujyana ubwo ngubwo amugejeje iwaho kugira ngo amwishyure, yagiye mu nzu asohora inyundo. Uyu mugore akomeza avuga ko ngo nyuma yo gukubitwa inyundo umugabo we yangiritse imbavu n'ibihaha ku buryo bikomeye, yewe ngo n'umugongo ni wasigaye, dore ko ngo yanasabwe na muganga kwihanganira kudatera akabariro kugeza igihe umugabo we azakirira. Bwarakeye ngurisha udutungo tugufi twari turi aha, ndanaguza amafaranga mpita mujyana kwa muganga. Ngeze ikigoma bamuteye urushinge rwanga kugendaho kugira ngo rugende ruvoma amaraso yavuze. Bata umuntu yaviriye imbere kumujyana ikinazi, bahita bahamagara ambiransi. Mpamagaye ambiransi iraza iratujyana, tugeze ikinazi bamucisha mu cyuma. Dore ifoto uko imeze, basanze urutugu rwaracitse. Dore ngo ibi biragaragara mu ifoto, noneho yamukubise n'inyundo yo mu bihaha. Dore ibihaha birabyimbaganye, ubwo bino bihaha ngo byipfunditsemo amaraso. Baramubwira ngo niyihangane, ngo azabanze yihangane, ngo noneho ngo kugeza igihe iyo miti bamuhaye imitsi izagenda yiyegeranya. Uyu mugore watangarije BTN TV ko amaze gutakaza amafaranga asaga 350,000 avuze umugabo we na n'ubu tarakira. 250,000 nkaba naragujije ikibina 15,000 ndimo, nkaba naragurishije udutungo twanjye tugufi nari mfite, nari nakagombye no guheraho ngatanga mituweli, kuko n'ubu ngubu tuvugana nta mituweli ndatanga, kandi ureba ngifite umuntu urembye. Ubwo rero ibi byose ni amafaranga naragiye ntanga, bansaba amafaranga muri hopitali, ni ugutanga amafaranga agapapuro, buri kapapuro kose ibi ni amasinyatire, ibi ngibi byose ni amafaranga, ibi byose ni amafaranga. Ubwo rero nkaba nsaba kugira ngo byibura mbashe no kubona mituweli nkomeze kumuvuza, ariko noneho mu mitungo ye nawe habashe kuboneka ikintu cyandengera. Ubuyobozi ko bwamurenganura bugakurikirana Ndikubwayo Bosco watorotse nyuma yo guhabwa konfikasiyo 6 n'urwego rw'ugenzacyaha RIB. Natanze ikirego baranyandikira, bamaze kunyandikira ngo ningende ngo njye mu buyobozi, banyohereza ku kagari njya guteza kashe, banyohereza kuri ribu. Noneho umuhungu bamwohereje konfukasiyo ya mbere, iya gatatu yaje yacitse, yagiye ku itariki 25. Dore ngibi byose biragaragara. Iyi ni inyandiko ye y'igihe yaboneye konfukasiyo ya kabiri. Arangije abonye ko ibintu bikomeye yahise acika aragenda. Ariko ubu ngiye w'amakuru mfite nuko ari kwa mushikiwe uwitwa Uwamahoro, Uwamahoro Pefania i Kigali, ahantu bita Ikabuga, akaba ariho aherereye. Nkaba nsaba ubuyobozi ko bwamfasha gushaka uwo muhungu, nta handi ari naho ngaho muri Kigali. Bagana na BTN TV baturanye n'uyu muryango bemeza ko Faustin yakubiswe ku buryo bukomeye, ndetse bagasaba ko uyu Bosco watorotse yakurikiranwa, bityo uyu muryango ugahabwa ubutabera. Natwe rero abaturage twasaba umutekano nyine, kugira ngo nitugenda tutazajya tumwikanga. Ni umutekano dusaba. Wagiye kujya muri Kenya. Nkaba nsaba ubuyobozi na Kagame abyumve na Perezida wa Repubulika bose ko ntazarenge ku mupaka batamufashe. Nemeyimana Jean Bosco, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruhango aganira na BTN TV, yemeje ko iyi kesi y'urugomo bayimenye ndetse ikirego kikagezwa muri RIBU, ariko ukurikiranwa akaba yarahise atoroka. Iyo kesi yabaye mu kwezi kwa gatanu, twarayimenye, tumenya ko hari urugomo rwabaye. Abo bantu bavuga ko ari n'abantu bari biriwe basangira, nyuma tugezweho ikibazo cyo kuba umuturage wakubiswe, ndetse na RIB irabimenya. Tujya gukurikirana rero mu gihe umuntu we yari yagiye kwa muganga, uwo dukurikiranaho dusanga yake n'ubu turacyamushakisha, kuko ikirego cyaratanzwe muri RIB, turacyamushakisha. Mu
amafaranga 3000 yagombaga kwishyurwa yishyuwe minote y'igihumbi. Ibihumbi bibiri byasigaye nibyo byabaye ntandaro yo gukubitwa inyundo. Nkuko bitangazwa n'umugore we Ingabire Foster, umugabo we yahuye na Ndikubwaye Bosco amusaba ko bajyana iwe ngo amwishyure amafaranga yasigaye. Ubwo yageraga iwe ngo ibyari kwishyurwa byahindutse gukubitwa inyundo. Yaradusigayemo 2000. Amaze kudusigaramo 2000 ubwo nyine ibyo byabaye ku itariki 9 z'ukwezi kwa gatanu. Ubwo ngubwo nibwo umugabo yamwishyuje atari ko ko twagukoreye umugore n'abana tukajyana mu kiraka cyawe. Ni impamvu yihe yatumye utatwishyura. Yaramujyanye, amaze kumujyana ubwo ngubwo amugejeje iwaho kugira ngo amwishyure, yagiye mu nzu asohora inyundo. Uyu mugore akomeza avuga ko ngo nyuma yo gukubitwa inyundo umugabo we yangiritse imbavu n'ibihaha ku buryo bikomeye, yewe ngo n'umugongo niwasigaye, dore ko ngo yanasabwe na muganga kwihanganira kudatera akabariro kugeza igihe umugabo we azakirira. Bwarakeye ngurisha udutungo tugufi twari turi aha ndanaguza amafaranga mpita mujyana kwa muganga. Ngeze ikigoma bamuteye urushinge rwanga kugendaho kugira ngo rugende ruvoma amaraso yavuze. Bati umuntu yaviriye imbere tumujyana ikinazi, bahita bahamagara ambiransi. Mpamagaye ambiransi iraza iratujyana. Tugeze ikinazi bamucisha mu cyuma, dore ifoto uko imeze. Basanze urutugu rwaracitse, dore ngibi biragaragara mu ifoto. Noneho yamukubise n'inyundo yo mu bihaha, dore ibihaha birabyimbaganye. Ubwo bino bihaha ngo byipfunditsemo amaraso. Baramubwira ngo niyihangane, ngo azabanze yihangane, ngo noneho ngo kugeza igihe iyo miti bamuhaye imitsi izagenda yiyegeranya. Uyu mugore watangarije BTN TV kamaze gutakaza amafaranga yasaga 350,000 avuze umugabo we na n'ubu tarakira 250,000. Nkaba naragujije ikibina 15,000 ndimo. Nkaba naragurishije udutungo twanjye tugufi nari mfite, nari nakagombye no guheraho ngatanga mituweli, kuko n'ubu ngubu tuvugana nta mituweli ndatanga, kandi ureba ngifite umuntu urembye. Ubwo rero ibi byose ni amafaranga naragiye ntanga, bansaba amafaranga muri hopitali ni ugutanga amafaranga agapapuro, buri kapapuro kose ibi ni amasinyatire. Ibi ngibi byose ni amafaranga, ibi byose ni amafaranga. Ubwo rero nkaba nsaba kugira ngo byibura mbashe no kubona mituweli, mukomeze kumuvuza, ariko noneho mu mitungo ye nawe habashe kuboneka ikintu cyandengera. Ubuyobozi ko bwamurenganura bugakurikirana ko bwa Bosco watorotse nyuma yo guhabwa confiscation 6 n'urwego rw'ugenzacyaha RIB. Natanze ikirego baranyandikira, bamaze kunyandikira ngo ningende ngo njye mu buyobozi, banyohereza ku kagari njya guteza kashe, banyohereza kuri RIB. Noneho umuhungu bamwohereje konfukasiyo ya mbere, mbere iya gatatu yaje yacitse, yagiye ku itariki 25. Dore ngibi byose biragaragara. Iyi ni inyandiko ye y'igihe yaboneye konfukasiyo ya kabiri. Arangije abibonye ko ibintu bikomeye yahise acika aragenda. Ariko ubu ngiye w'amakuru mfite nuko ari kwa mushikiwe uwitwa Uwamahoro Pefania i Kigali, ahantu bita Ikabuga, akaba ariho aherereye. Nkaba nsaba ubuyobozi ko bwamfasha gushaka uwo muhungu, nta handi ari naho ngaho muri Kigali. Bagana na BTN TV baturanye n'uyu muryango bemeza ko Foster yakubiswe ku buryo bukomeye, ndetse bagasaba ko uyu Bosco watorotse yakurikiranwa, bityo uyu muryango ugahabwa ubutabera. Hafi rero abaturanye twasaba umutekano nyine, kugira ngo nitugenda tutazajya tumwikanga. Ni umutekano dusaba. Wagiye kujya muri Kenya. Nkaba nsaba ubuyobozi na Kagame byumve na Perezida wa Repubulika bose ko ntazarenge ku mupaka batamufashe. Nemeyimana Jean Bosco, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruhanga, aganira na BTN TV, yemeje ko iyi kesi y'urugomo bayimenye ndetse ikirego kikagezwa muri RIB, ariko ukurikiranwa akaba yarahise atoroka. Iyo kesi yabaye mu kwezi kwa gatanu, twarayimenye, tumenya ko hari urugomo rwabaye. Abo bantu bavuga ko ari n'abantu bari bibiye basangira, nyuma tugezweho ikibazo cy'uko hari umuturage wakubiswe ndetse na RIB irabimenya, tujya gukurikira rero mu gihe umuntu yari yagiye kwa muganga. Uwo dukurikiranaho dusanga yaki n'ubu turacyamushakisha, kuko ikirego cyaratanzwe muri RIB turacyamushakisha. BTN TV, ndi Mahoro Samson mu karere ka Ruhango.